Okay, check one two mic. Everyone away. Setimi Setimi. Freshman. Freshman. Ibalebalu. Reka kaba kambere n'akanyuma dutangire filime yacu y'uyu munsi, akubu wakise Agent Demi Humans. Neza kandi nizere ko ntari no kuko inyuma yahuye. Ndi kukubwira aya magambo kandi ndizera ko nari guta inyuma yahuye n'amagambo y'akaririmbo. Niyahuye. Umutima Ibi ngibi nubirenga ntuzatungurwe no kubona niyahuye. uranyimishira. Hey. Iyo utari hafi segonda. Nya. Sobanura la vie. Sobanura la vie, ubuzima. Ntiyagira ukwiyenzaho. Magambo y'akaririmbo kamati, mwana wanjye, usobanuye ubuzima, kandi nihagira ukwiyenzaho uzamubwira ibi ngiye kukubwira. Tega amatwi. Kanini n'umuhwende ikora kandi kari kumwe. Ati papa wanjye afite imbunda irasa bya sere kandi ni umuhwere. Afite imbunda irasa bya sariye, ni umuhwere, yikora kamwe akandi kari mu mbere. Wakanda. Iminsi niba bibi, mwana wanjye, ntuzatinye, nzaba mpari. Ehe ehe, mbe koko nayo nabuze umuntu. Dore andi bana disi. Reka kaba kambere n'akanyuma dutangire filime. Irarwana bwo, irarwana byo, bahise Agent Demi Humans action movie. Ni abazamukanye harambajyana muri Aziya, dore Japan. Mumenyere ko abantu bayikoresha za bushido. Kuri inshuro none abavange anyihanganire, dore se filime iba yamvugishije uburyohe bwayo, ntabwo inyemerera gutuza gutya gusa. Okay, skia. Ariko umuhwera ubundi ni igiki we? Ati ni umukire. Ati mbamona nta kintu na kimwe gikeye kuri iyi si nkawe, mwana wanjye. Kandi mwana wanjye, urabe wumva, iminsi ni mibi ntuzatinye. Okay, n'akanyuma bahereza filime erekera muvuga ati Mark Paul, gira ikintu duhereza. Avuga nti ntabwo nabahereza ibyo mbonye, reka mbatoranyirize abantu bakuru. Ndabakunda kandi urwo mbakunda ntabwo rusanzwe, namwe murabizi. Ndabona nta kintu gikeye nkawe, mwana wanjye, urabe wumva, iminsi niba mibi ntuzatinye, nzaba mpari, utazamera nka ba bandi dore mu byiza gusa. Okay. Reka nitangirire filime. Filime bahise Agent Demi Humans. アジンとは死ぬこと Ntabwo nshaka kuwiba kugira ngo twitondere amagambo ari aha ngaha, niyo filime ishingiyeho. アジンとは死ぬことができない Aba Agent Demi Humans, umuntu ashobora kuba demi human. Reka maze amasobanuro gatoya. 新しい Kuba demi human ntibivuze kuba ufite ubumuga runaka, ngo wacitse akaboko, wacitse akaguru cyangwa se wacitse ugutwi. Reka reka. 人類で Kuba demi human ni uko hari izindi mbaraga cyangwa se ubundi bushobozi bufite butandukanye n'ubw'abantu basanzwe. あるどれだけ肉体が傷ついても Abo bantu bitwaga Agent ntabwo bashoboraga gupfa uko bakomeretsaga kose. 一時的に死ぬことで Bapfaga gato, umwanya muto cyane ushoboka, 元通りに再 ubundi bakongera bakaba bazima. Filime ko nayizanye, ariko murajya he? 生する特徴を持つ26年前アフリカで初めて発見され Abo ba Agent bavumbuwe muri Afurika imyaka 26 ishize. 現在全世界で46 Kugeza ubu ngubu 体確認されている hamaze kubanwa aba Agent 46 gusa muri iyi si yose. 日本政府はアジン管理委員会を設 Abayapani bakoze ikigo kirimo kiriga kuri abo ba Agent. 謎を解明するため日々研 Buri munsi bakora iperereza kugira ngo bamenye ngo ni iki cyihishe inyuma y'ubwo bushobozi budasanzwe bafite, izo mbaraga zibatandukanya n'abandi bantu. Ni amagambo y'agafilime dutangiranye. Hey, kurikira unarebe rero. Filime kuna kamaze posting basobanuriho gato abantu bamwe muba mutazi ibyo kwa muganga. Baravuga ati umutima urakora neza cyane, amaso barapima basanga ibintu humans, kandi industry cyangwa se inganda zikomeye cyane zimaze gukora uburozi bwinshi cyane, bitera twebwe aba demi humans. 他にも食品、医療器具、自動車メーカー、いくつもの Ndetse kandi inganda zikora ibiryo, imodoka n'ibindi byose.